Twongeye kubaha ikaze bakunzi bacu aho muherereye hose turabasuhuje. Abafite ubuzima butameze neza muze kwihangana, Imana byose nta kibaye itakizi, komeze kugira kwihangana. Tugiye kugaruka hano mu Rwanda, ibintu bitangaje cyane, abantu benshi batunguwe no kubona igihugu cy'u Rwanda kigiye kujya gikora intwaro hano mu gihugu. Akaba ari intwaro bakoze za mbere bamaze no kumurika ku birori byabaye ku munsi w'ejo. Ibirori bitangaje cyane kuko byatunguye abantu batari bakeya hano mu karere yaba no mu Rwanda n'abanyarwanda muri rusange, kumva ngo uruganda mu Rwanda rukora intwaro zikoreshwa mu gisirikare, yewe ndetse n'imyambaro ikenerwa mu gisirikare, yaba intwaro ntoya n'intwaro ziteye imbere cyane. Kongeraho nuko bafite n'umushinga mugari wo gusakura drone mu minsi iri imbere, naho zigomba kuzamurikwa. Ni ibintu byiza cyane kuko nk'ubu cyane cyane tugatse kuri izi ntwaro, urabizi u Rwanda rufite ingabo nyinshi hanze y'igihugu zirinda amahoro mu bindi bihugu. Ngo ni ishema ku Rwanda kuko za ntwaro zagurwaga mu mahanga, ntekereza ko u Rwanda bigiye kujya ku ruhando rw'ibihugu bigiye kujya bigurirwa intwaro, yewe kugeza no ku ntwaro zikoreshwa mu gihugu hagabanukeho amafaranga menshi yagendaga ku ntwaro zavaga mu mahanga ziza mu Rwanda. U Rwanda rizasa nk'aho ari inyungu u Rwanda kuko bibaze ingengo y'imari mu gisirikare aba ari amafaranga menshi cyane, ariko bongeyeho kuba no kuzikorerwa mu Rwanda hari amafaranga azagabanukaho. Ko buriya igisirikare kiri mu bintu bitanu igihugu gishobora gutakaza mu bihugu byose ku isi, kiri mu bintu bitwara amafaranga menshi, nibura mu bintu bitanu: uburezi, ubuvuzi, ibindi bitandukanye. Ariko igisirikare nibura aho wagera hose ntabwo igisirikare kigiye kijya nibura mu bintu bitwara ingengo y'imari nyinshi mu gihugu. Igisirikare kigiye kiboneka mu bintu bitanu bya mbere, tutitaye kuba mu Rwanda se cyangwa ikindi gihugu kindi icyo ari cyo cyose ku isi. Igisirikare kiri mu bintu bitwara amafaranga menshi. Akiyongeraho nuko bagiye kujya banakora n'imyambaro y'igisirikare. Murabizi ko ibisirikare byinshi hari igihe bijya bidodesha imyenda hanze imyenda ikoreshwa mu gisirikare ikadodeshwa hanze y'igihugu runaka, kikabera nk'ibihugu biteye imbere nk'Ubushinwa, Uburusiya, Turukiya, Amerika n'ibindi bigiye bitandukanye. Ibyo usanga abana babyikoreye ibintu byose, ariko ntabwo navuga ari byose kuko hari bimwe na bimwe. N'u Rwanda rero ruje muri buri bintu nyuma yo kumva babizi ko higeze kubaho intambara y'ubukungu kuri manda ya Trump yabanje, yatangiye muri 2019, hirya gukongana mu gihe u Rwanda rwashaka guca caguwa, havuzwe amagambo atari makeya, hafatwa ibihano bitari bikeya, ariko u Rwanda ravuga ati ko byanyera kose caguwa icyo twiyemeje ntabwo turi bugihindure. Mpamvu dufashe icyemezo cyo gukora imyenda mu Rwanda ni uko dufite impamvu dushaka kuyikora kandi dufite iterambere tugomba kugeraho. Noneho ikintu gishimishije nyuma yo kuba hari imyenda mu Rwanda ihakorerwa, akaba ari inyungu ku gihugu, ugasanga igihugu gitangiye gutera imbere. Hiyongere no kuba n'imyenda y'abashinzwe umutekano nayo igiye kujya idoderwa hano mu Rwanda, igisirikare, igipolisi ndetse n'inzego zitandukanye. Murabizi ko igisirikare cyatumizaga imyenda myinshi hanze y'umutekano, ariko nabyo ibintu mu Rwanda bakemuye. Noneho n'ikindi kinatangaje kuri izi ntwaro ni uko hari intwaro zigiye kujya zijya muri Israel, zikoreshwa n'igisirikare cya Israel zakorewe mu Rwanda. Ibyo rero ni ibintu bitangaje cyane kumva nka Israel nk'igihugu cy'igihanganye tuzi ku isi, igihugu giteye imbere ku butasi, ku ntwaro, ku bintu bitandukanye, ukacyumva mu bihugu bigiye kujya bikoresha intwaro zivuye mu Rwanda. Gusa ikintu mu Rwanda rero batabasha gukora ibintu bigende neza kurushaho, uriya amasasu baracyatumiza hanze, ariko ku bijyanye n'intwaro baragerageza gukora.
intwaro zirasa mu ntera ndende n'ingufiya. U Rwanda rwabashije kubyigezaho bafatanyije n'ibindi bihugu bitandukanye. Urabizi hari ibihugu byinshi bifasha u Rwanda mu bijyanye n'umutekano, mu Burusiya, Amerika, Israel n'ibindi bihugu bitandukanye. Ukongeraho ko kuba ari n'igihugu cyo muri aka karere, havuyemo Bugande muri aka karere ka East Africa turimo, akiri igihugu cyakoraga intwaro. Ni Uganda, u Rwanda rwabaye rwa kabiri. Turabizi neza ko muri aka karere twagiye duhura n'ibibazo bikomeye cyane. Ugasanga nk'ujya kumva nk'u Rwanda rujyanye ikibazo wenda na Kongo n'urugero, abanyaburayi bagahita bihutira gufata ibihano, yewe ukaba wasanga bafashe n'ibihano byo kuba baguhagarikira kuba wagura intwaro cyangwa se wakura ibindi mu mahanga. Ibyo byose ni ikintu leta igenda itekerezaho umunsi ku munsi, ikavuga ati ese ku munsi ko n'ubundi ibihano bihoraho, uyu munsi ujya kujyana akabazo gato n'abanyaburayi cyangwa se n'uburengerazuba bw'isi, ugasanga ejo bagufata ibihano runaka. U Rwanda rero rwicara hasi rukavuga ngo reka twishakemo igisubizo nk'abantu, tugakomeza kurambiriza ku mahanga. Murabizi ko n'u Rwanda rwamaze kugera ku ntego nziza cyane, rwamaze kugera kuri 95% y'ingengo y'imari ikoreshwa mu gihugu iva mu misoro iva hagati mu gihugu. Inkunga cyangwa se inguzanyo u Rwanda rusiganye 10% yiva hanze. Bivuze ngo mu myaka iri imbere naho hari igihe uzajya kubona ukabona ibyo byose birarangiye, u Rwanda rubigize 100%, rukaba rwabasha kwihaza, rukaba rwanasagura n'amahanga. Hari n'ikintu turi buganireho wenda tukigana mu kanya kijyanye na UN ushaka kuzazana ibirindiro byabo hano mu Rwanda. Ibintu birimo biraganirwaho, ibyo tutabiganira mu kindi kiganiro kiri bukurikira, tutaza kuvangavanga ibintu. Ibi byose ni ibikwereka ko u Rwanda hari aho rurimo rurava n'aho rurimo ruragana. Ntekereza ko n'u Burundi bakomeza gusa nk'abakozanyaho cyane bashyamirana, neza ko n'u Burundi nabwo utazongera gutekereza kuvuga ngo bwashotora u Rwanda. Wenda ntabwo mvuze ngo ngiye kurata u Rwanda cyane, ariko nyine icyo ubundi nabwo ugomba gutekereza ko ugomba gushaka iterambere ry'abarundi kurusha uko bwatekereza guhangana. Hagiye hagaragara inshuro nyinshi Uburundi bwitaka ngo buzamesa u Rwanda, bagenda perezida w'Uburundi yagiye avuga byinshi. Wenda ikindi kintu mbona mu karere tugiye kungukiramo nanone kuri izi ntwaro zizajya zikoraho u Rwanda, ni ko intwaro zizagura makeya kuruta zavaga mu mahanga. Na Tanzania iri mu gihugu cy'igisirikare giteye imbere, iyo byose izo ntwaro bazazikenera. Hari Kongo izazikenera, hari n'ibihugu bitandukanye byo muri Afurika bizazikenera kugira ngo babashe kurinda umutekano. Kuko intwaro nziza ko zahenduka ugereranyije n'uko zavaga mu mahanga. Niba mu Rwanda bacukura amabuye y'agaciro, rugatunganyamo izo ntwaro, nziza ko zahinduka cyane kurusha izava mu Budage cyangwa se muri Amerika, kuko amabuye y'agaciro baba bayakura inaha muri Afurika, kugenda kuyatunganyiriza iriya iwabo, bakagaruka bakagusha intwaro. Nziza ko hano mu Rwanda intwaro zagura make, ibihugu bitandukanye byo muri Afurika bakabasha kuzigonda, bakabasha no kurinda umutekano w'ibyo bihugu. Buzaba ari uburyo bwiza kandi bw'iterambere. Ku kindi, ni inyungu ikomeye ku Banyafurika mu gihe tuzaba tugiye guhahirana no kurindana ubwacu dukoresheje ibikoresho bikoresha iwacu. Buriya twari tugiye ikibazo cyane muri Afurika, tuzi ko hari imitwe myinshi cyane, Boko Haram, Al-Shabaab, umutwe urwanya Bugande, EDF, FDL irwanya u Rwanda, n'indi mitwe itandukanye igenda iteza akaduruvayo hano ku isi. Ni inyungu zihambaye kuba izi ntwaro zikorerwa mu Rwanda zifashishwa mu kugira ngo barinde umutekano ibihugu byacu byo muri Afurika. Ko buri impamvu inshuro nyinshi havukaga intambara z'urudaca, ugasanga wenda nk'urugero nko muri Kongo hari imitwe myinshi iteza akaduruvayo, wagera muri Nigeria bikaba gutyo. Byaterwaga na za ntwaro zaturukaga mu mahanga. Aho muri Amerika
bigaturuka mu bihugu bitandukanye biza gushyigikira iyo mitwe kugira ngo ubone uko bicuruza. Ntibaza ko izo nyungu z'ibyo bihugu ndavuga Amerika n'ibindi bihugu by'ibishuti by'Abafaransa n'Abongereza nibo bantu hambere bajyaga uruhare rwo gutera inkunga imitwe yo muri Afurika kugira ngo ikomeze iteze akaduruvayo, babone uko bacuruza intwaro, babone n'uko batwiba. Nibaza ko twishyira hamwe izi ntwaro zikorerwa Uganda, zikorerwa mu Rwanda, zikorerwa muri Nigeria na Misiri zikora, yewe na South Africa zikora, izo ntwaro tuzikoresha neza zizarinda Afurika ubwacu, zitume za ntwaro ziva hanze zitabona isoko kugira ngo zikomeze kudusenya. Ndabashimiye abakunzi bacu, wowe tarakora subscribe nyaboneka ukikore kugira ngo turusheho kubana mu bindi biganiro bizakurikiraho n'ibindi biganiro twakoze kugira ngo uzabashe kubibona kandi ku gihe. Turabashimiye, ibihe byiza, komeza mutange ibitekerezo aho ibitekerezo mutanze aho tubiha agaciro. Inyunganizi ni ingenzi, share mujye mwibuka nyaboneka musharinge kugira ngo musangize abandi izo nkuru, ntube ari uwiharira iyo nkuru gusa. Turabashimira, ibihe byiza, naho mutaha.